usangirira neza. Singiye kuri ibyo hari igihango turi kugirana. Icya mbere ndagushimiye, iki kiganza nzamuye wagihaye gutunga, ugiha no gutunganirwa. Gihena duwado sinyatire, aho kizasinya hose ijuru rizemere amateka yanjye, aba amateka adasanzwe. Uko nzamura iki kiganza nariho gushimira, reka nzamure bibiri kugira ngo ubibone byose. Bikeneye kwakira, bikeneye umunezero. Yesu ndakwibutse ibibazo byampagurukiye, imiryango yavuyeho, intambara n'intambara, indwara zaje, ntegereje ibisubizo. Wakira impinduka, wakira ubuzima busa, wakira imibereho mishya, wakira gukira indwara, wakira ijambo rizima, wakira ijambo rikubohora, wakira ijambo rigukiza, wakira inzu yawe, wakira akazi kawe, wakira ya kredi, wakira ya bizinesi, wakira ya soko, wakira ya fiyanse, wakira igikundiro, wakira ubuzima busa, wakira wa mwana, wakira wa munezero, wakira kwemerwa, wakira viza yawe, wakira amahanga yawe, wakira ubwenge bw'Imana, wakira ibyo bizima, wakira igikundiro, wakira ikiganiro, wakira poromosiyo, wakira gukomera, wakira kwemerwa. Haleluya, haleluya, amen. Ndizera nimba hari uwakuranye muri faya abiyakubwiye n'amagambo udasigaye gahunda, nta gusinzira, nta kunanirwa, apana gucoka. Amahoro y'Imana bane namwe. Ni ku cyumweru cyiza cy'umugisha ku bari mu ngo zabo. Birumvikana lockdown ntago yoroshye kuri benshi, ariko duhawe umugisha wo kuba mu materaniro yacu yo kuri iki cyumweru. Amumaje kumva worship team iririmba ihimbaza Imana. Namwe aho muri mu ngo zanyu mugubwe neza, kandi umwami Yesu akomeze kuba mu ruhande rwanyu. Ntibyoroshye mu bihe nk'ibi, ariko haracyari ibyiringiro ngo naho igiti cyatemwa kizongera gishibuke, kandi kizagira amahirwe n'ikiba gishoreye imizi muri ya soko nziza, cyangwa se ahari amazi, kuko ngo izuba rizaza ntirizacyumisha, umuyaga uzaza ntuzajya uhungabanya. Rero ni byiza ko abari muri Kristo Yesu twashoreye ahantu heza, turimo neza, tuzajya tubona ibyiza biva ku mwami wacu Yesu Kristo. Ni kufatanye rero bw'itorero Patmos n'umushumba waryo bari imbere, ubazaniye ijambo ribohora, ijambo rikiza. Uyu munsi tugiye kuganira ku mbaraga z'Imana hejuru yo gukuraho imivumo. Imana ikura umuvumo ku muntu rwose. Suko imivumo itabaho, suko batagerageza kukuvuma, suko udahura n'ibyagusubiza inyuma mu buryo butandukanye, ariko imivumo yose wavumwe iratsindwa ku bw'amaraso Yesu Kristo, haboneka ubutabazi buva ku mwami wacu Yesu Kristo. Reka dusome mu gitabo cyo Kubara igice cyaho cya 22 umurongo waho wa 30. Kubara 22:30. Munyemerere dusome igitabo cyo Kubara 22 umurongo waho wa 30. Haravuze ngo, Imana irakarera Balamu indogobe ye imuhana.
Imana irakarira Balamu, indogobe ye imuhana. 30. Indogobe ibaza Balamu iti, sindi indogobe yawe ijya iguheka iteka, nkageza kuri uyu munsi, hari ubundi nigeze kukugirira ntyo? Arahakana ati oya. Maze Uwiteka awejesha amaso ya Balamu, abona marayika w'Uwiteka ahagaze mu nzira, akuye inkota ayifashe mu ntoki, arunama yikubita hasi yubamye. Marayika w'Uwiteka aramubaza ati, ukubitiye iki indogobe yawe aka gatatu? Dore nzanwe no kugutangira, kuko mbonye uca mu nzira ijana kurimbuka. Indogobe yambonye ikebanuka ngo itanyegera, simba mbuze kukwica nkayikiza. Yesu iri jambo risobanura rigira uruhare n'ubushobozi mu mitima ya buri wese uri buryakire, kandi bimenyekane ko uri ku rugamba kuturengera no kudutsindira. Ineza yawe ibe ku Banyarwanda, ineza yawe ibe ku batuye isi ku migabane itandukanye, kandi ukuboko kwawe ukora ibikomeye, ugira ibyo uburiza mu nzira, kugira ngo twishimane muri wowe Kristo Yesu. Natwe twiyemeje kugukunda no kugukorera iminsi yose mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Aya ni amagambo y'umukozi w'Imana Balamu, yari amaze guhura n'uwitwa Balaki. Balaki akaba umwe mu bantu bari bakomeye, wari utuye za Yeriko aho ngaho. Uyu Balaki akaba umwe mu bantu batinyaga Abisiraheli, kuko bari bazi imbaraga Imana yagiye bakoresha, uburyo bambutse inyanja itukura, uburyo ingabo za Farawo zaguye ndetse n'amafarashi mu nyanja, uburyo Imana yagiye ibaha ibyo kurya mu bitangaza bitandukanye, uburyo bagiye barwana intambara ntoya n'inini bagatsinda. Mbese uyu Balaki yarazi amateka y'Abisiraheli. Mwibutse ko umuntu wese ukurwanya cyangwa uza kukurwanya abanza kumenya imbaraga ukoresha n'uwuriwe. Yamaje kubona ko imbaraga ukoresha zitandukanye n'izo yibwira cyangwa se n'izo afite, atangira gushaka ibinyamaboko cyangwa andi maboko, izindi support. Ibi rero biri kuganisha kuki? Akenshi iyo umuntu akunda Imana ayisenga, ibimurwanya ntago biva kure. Ushobora kurwanywa nabo musengana, ushobora kurwanywa n'abakuyobora, ushobora kurwanywa mu nzira zitandukanye, ariko nta muntu ushobora gupfa kukurwanya ataramenya urinde, uteye ute, ufite izihe mbaraga, ufite izihe ntwaro. Mbese iyo kumwe abantu bajya bategura urugamba. Uyu Balaki aza kumenya ko ikintu cyashobora Abisiraheli nuko abategera ku Mana yabo. Noneho akora amakosa atakagombye gukorwa akomeye, ndetse yicuza na bugingo n'ubu nubwo atakiriho, niko nabivuga. Ariko Balaki baracyahari. Hari abantu muri iyi si babereho gutegura inzira mbi zo kwangiza ubuzima bw'abantu mu mibereho ya buri munsi, mu mikorere ya buri munsi. Bakumva nta terambere bakeneye ko wagira, bakumva utabyara ngo heke, bakumva utakora ubukwe, bakumva utagira iby'agaciro, amamodoka n'amazu n'ibindi. Mbese bagahora bahangayikishijwe n'ibyiza wagezeho. Abo rero ni hahandi igihembo cyabo ni ukurimbuka. Nta bugingo, nta buzima, nta mibereho, kuko umugambi w'Imana ntushobora gukurwaho n'imigambi y'abantu. Icyo Imana yavuze, icyo Imana yubatse, icyo Imana yapanze, nta wagipangura. Nuko Balaki aza kumenya amakuru rero y'aba bakozi b'Imana bari Abisiraheli, so ngo bari bagandagaje ahantu. Aravuga ati rero kugira ngo mbashobore, reka nanjye mbategere ku Mana yabo. Ibi bigiye kunyibutsa ba Danieli, Saduraka, Meshaki na Abedenego, uburyo bategewe ku Mana, kandi bashaka kubangiza. Bahera ku biribwa, aho babahaga inyama baterekeje bakazanga, aho babahaga ibintu bitari byiza bakabyanga, ahubwo bagakomeza gutumbera ku byabagirira umumaro mu buryo butandukanye, bakirira ibyo kurya byoroheje bikabagwa neza. Uyu munsi ushobora gusanga muri lockdown hari abantu batarya imirire ihambaye cyangwa ikomeye cyane, ariko
ya mirire bagerageje gukoresha ikabayoboka ikabagwa neza. Akaba yarya rimwe ku munsi ariko ugasanga abana be bameze neza, akaba yarya rimwe ku munsi ariko ugasanga ntaho bitaniye n'abariye mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Ibyo ni uburinzi bw'Imana n'uburyo Imana yirindira abantu bayo. Muribuka ikintu Imana yigeze gukorera abisiraheli ngo bashakaga inyama zo kurya. Imana yavuga ati rero ubwo mushaka inyama ndaje mbakorere, buriya mu ijuru abaye igikoni. Imana yatetse icyo bita manu, irakaranga rwose mu gihe gitoya cyane, manu bigeze ku isi. Ibyo byarakoretse kandi byarabaye. Izo ni imbaraga z'Imana, tuba tuvuga n'ubushobozi bw'Imana. Nta kintu Imana idafite mu bubasha bwayo n'ubushobozi bwayo. Yakirema nonaha, yakiremeje. Adamu yigeze kubwira Imana ati ndababaye kuko mbona buri kigabo n'ikigore cyacyo, ni gute ngiye nabaho njyenyine kandi ndi umuntu. Imana mu kanya gato ifata urubavu birukuyemo umugore. So mu bushobozi bw'Imana, mu bubasha bw'Imana, Imana ica inzira aho zitari ziri kandi ikarema ibitari biriho, bikaremeka bikanakoreka mu izina rya Yesu. Uyu Baraki rero ku bw'ubugome n'ishyari no kwirwanirira, yiha kurwanya abatarwanika. Ntabwo Imana yagushyira kuri iyi si itaguhaye ingabo zikurinda. Hari ingabo z'isi, hari n'ingabo z'ijuru. Ingabo z'ijuru tuvuga ni baba marayika. Bibiliya bisobanura neza ngo hari n'ingabo nyinshi zipfa ku bwanjye ku bwawe. Icyo biba bishatse kuvuga nuko ngiyewe ubwanjye ntakibeshaho, ntakiramutsa, ntakiramisha, nta kintu nshobora kwigezaho ntakiheshejwe n'imbaraga z'Imana n'ubushobozi bw'Imana. Ibi rero bitandukane n'umuntu ushobora kukubwira nzakuvuma, uzapfa udakize, uzapfa utabyaye, ntacyo uzageraho. Barahari bafite ubwo bubasha bwo kubikora. Ariko natwe mu mbaraga zisumba byose dukurirwaho iyo mivumo, dukurirwaho izo ntambara, dukurirwaho ibyo bitero, dukurirwaho ibyo byose biza bitwasamiye. Uwiteka akaturwanirira, akadutsindira, akanadutsindishiriza. So kuba rero Baraki yararakariye Abisiraheli akajya kwifashisha amaboko y'umuhanuzi Baramu aka kanya cyangwa muri iki gihe yaramaje kuba ukorera indamu, yaramaje kuba umupfumu, yaramaje kuba umugome, yaramaje kuba umurozi, yaramaje kuba umugizi wa nabi. Kandi koko iyo umuntu avuye mu buntu bw'Imana agatangira gukoresha impano z'Imana mu nyungu ze, nkaho ari umupfumu cyangwa undi muntu ukorera indamu runaka, ntabwo byamutsindira kurangira vuba. Birarangira pe. So bagikubise ku ndogobe, bamwemereye iby'agaciro, kumenyekana, guhabwa amafaranga. Arirukanse ati ndabakuvumira hariya ni nko gukozaho. Ntamenye ko Imana ibitanga yahinduye amateka, ntamenye ko Imana ibitanga yasenye imigambi ye. Tayari Imana ntago yagiye muri Baramu, Imana yagiye mu ndogobe. Ubundi iyo ukoze ikigereranyo cyangwa ubushakashatsi bwa kera, usanga hari ahagaragara ko inyamaswa zajyaga zigirana ibiganiro n'abantu. Ugahura n'inzoka, muzi kurya yaganiye na Adamu na Eva. Ugahura n'indogobe nk'iyi, mwabonye ko yaganiriye na nyir'ubwite Baramu. Barirukanse yirukanswaga n'iki? Kujya kuvuma Abisiraheli. Nyumvira nawe, ubu hari abantu bahaguruka mu ntara runaka cyangwa mu cyerekezo runaka cyangwa ku mugabane runaka, akaza muri Afurika, akagenda iyo za Burayi, akagenda ahantu hakomeye hari imbaraga z'imyuka mibi, agiye kurogesha runaka ngo ntazagire icyo ageraho, agiye gusaba izindi mbaraga zamugirira umumaro mu gihe cye kuko ari byo yizeye. Ariko uravunwa n'ubusa kuko ugiye gushaka hari uwamushatse amwitangira nk'incungu ku musaraba i Gologota. Uyu ntago yamurekura. Aho uri nta cyakurwanya, nta cyagushobora, kuko uwakumeneye amaraso ku musaraba aracyari ndiho, aracyariho, azahoraho, ntago azabura kukurinda iminsi yose yo kubaho kwawe. Haleluya. So Baramu afashe urugendo rutari rutoya, yiyemeje kujya kwangiza, kujya gusenya, kujya kuvuma, kujya kurimbura. Uburyo turi gukoresha bw'ikoranabuhanga dusengera abantu mu buryo bwa deliverance, tugiye duhura n'impinduka zitandukanye.
ukibaza kwa kundi umuntu yazaga ati pastor ndambikaho ikiganza ntiwankozeho, ariko uyu munsi urasengera umuntu in distance, ari kure mu kindi kirere, akakira igitangaza, akakira kubohoka, akakira imbaraga nshya, agakira izo ndwara, akakira uburinzi, akasubizwa intege mu bugingo, ubuzima bwe bukagenda bugira indi mibereho kandi akabaho kubera Imana. So uyu rero Balamu, umuhanuzi, umukozi w'Imana, yemera indamu za Balaki. Ibi bitandukanye na Elisa uwitwa Namani ngo yamubwiye ati akira amaturo, akira buri kimwe. Avano ntabwo Imana yabinyemereye. Bivuze ko tutagomba gutura, bivuze ko tutagomba gutanga icya 10 n'amaturo cyangwa se gushigikira umurimo w'Imana. Ibi byose ni amafaranga bagenda cyangwa ni bikorwa by'Imana bidusaba ko investisa, cyane cyane ko turi mu bihe bya lockdown. Gushigikira umurimo w'Imana nta gihombo bifitemo. Niyo mpamvu imivumi gufata byirukanse, inyatsi zigufata zirukanse, ibyago n'amakuba bitakuvaho, uhora mu rungabangaba nta stability, nuko ibyo ukora byose bikorana ubugugu. Gufata amafaranga runaka ugashyigikira umurimo w'Imana, ntabwo abo tubwiriza ari Abanyarwanda gusa, tubwiriza isi yose, abari muri Amerika, abari muri Europa, abari Asia, abari Oceania, abari za Australia, abantu bari hirya no hino, abo bose kandi bakira ibitangaza by'Imana. Ntabwo ubutumwa bwiza buzagera ku isi nutagira uruhare, nutarusapotinga. Nyamara uyu munsi ari ikindi kintu, tuvuge runaka yapfuye, kugira icyo ukora birakorohera, ariko ukiriho kugira ngo ushigikire ibizakuvuganira cya gihe uzaba ugoswe biragoye. So umutima ufasha, umutima ukora umurimo w'Imana, nizo mbaraga z'ubugingo bwawe, nizo mbaraga z'ubuzima bwawe. Ntabwo Imana yibuka amasengesho wasenze y'iminsi 40 gusa, ahubwo ishyiraho n'imirimo. Niyo mpamvu bavuga ngo ngira napimwa, ikagenda iguherekeje. Gushigikira rero umurimo w'Imana turabikunze, turabibasaba, turabishikariza, mubikoremo bikunze, kuko ubutunzi bwanyu mububikije ahatari ingese cyangwa se inyatsi n'ibindi. Akenshi niho mwakunda no kuvuga ati buriya pasiteri batunzwe n'amaturo yacu. Ni ubuse ngaho mbwira, uheruka gutura ryari? Icya 10 gitanga ryari? Ninde mu pasiteri wabicwa n'inzara? Ibi biguha amahirwe ko twese turi bamwe. Nimba COVID-19 itajya irobanura, igafata ushaje, umukuru, umutoya, umuremure, umugufi, ubyibushye, umukene, umukire, abazungu, abirabura, urashaka kumbwira ko hari ikindi wewe watanze? Twese turahura ku gapfukamunwa. Ntabwo rero turi muri marato, ntabwo turi mu marushanwa y'ibindi, turarushanwa aho dusiganirwa, turarushanwa kujya mu ijuru, niho duharanira. Paulo yabivuzeho ngo ndarasana, ndarwana, ndashaka gusingira ibyo Kristo yamvuzeho, ndashaka kujya mu bwami bwe. Imana yo mu ijuru iturengere, Imana yo mu ijuru dukorera ibikomeye, Imana yo mu ijuru dutabara, Imana yo mu ijuru duhe izindi mbaraga, Imana yo mu ijuru duhe imirimo tuzamurika imbere ya Data. Haleluya. Nuko ngo Uwiteka yinjira mu ndogobe, bivuze ngo umugambi w'umuntu mu kwangiza, mu gusenya ubuzima bwawe, waburizwamo n'umugambi w'Imana mu bushake no bushobozi bwayo. Ari igihe kimwe ngo hari abarozi, ni muri ibi bihugu duturanye, ngo bariho bagendagenda hejuru y'ikirere, nimba bari muri patrol, nimba bari bagiye gutera runaka, ngo banyura hejuru y'abantu basenga, ngo barahanutse. Ayo ni amakuru nabonye, yaba ariyo yaba atariyo, ariko aratwereka ko hari imbaraga mbi zirara zigenda zigambire kwica umwana wa runaka cyangwa papa wa runaka cyangwa mama wa runaka, zigambire gusenya iby'umuntu yubatse aruhiye, iby'umuntu yashize kuri iyi si kugira ngo bimugire umumaro. Ariko humura, haracyari ibyiringiro, haracyari imbaraga zizima, haracyari ubutsinzi bw'Imana, haracyari ubushobozi bw'Imana, haracyari uburengezi bw'Imana, haracyari neza y'Imana. Naho byahaguruka kukurwanya ntibizagushobora, kuko umugambi w'Imana ni mwiza kubo yaremye.
Bibiliya kandi yatubwiye ku mbaraga z'Imana mu gusenya imigambi y'umuntu. Uyu munsi hari imigambi igomba gusenyuka ku buzima bwawe. Birashoboka ko hari igiguhagurukiye, yewe yashyizemo ubushobozi, yafashe indogobe ajye gushaka ibikwica, yafashe indege ajye gushaka ibikwica, yafashe imodoka ajye gushaka ibikwica, yafashe uburyo ubwo aribwo bwose bwa deplacement ajye mu bapfumu, yafashe uburyo ubwo aribwo bwose ajye mu barozi. Ntibazagushobora, bazakurwanya, bazagukereza, ariko ntabwo uzava kuri iyi si atari umugambi w'Imana. Nta nubwo imigambi yawe izahama, nta nubwo imivumbo bakuvumye izagushobora, kuko urinzwe n'Uwiteka Imana, kuko urinzwe mu bwiza bw'Imana n'ubushobozi bw'isumba byose. Ngo Imana yinjira mu ndogobe, ariko Imana ndayikunda. Ibaze, yanze gufata uyu mukozi w'Imana Baramu, yigira mu ndogobe. Baraki nawe yiteguye ko umuvumyi uvuma yafashe nawe ndo guti yarirukanse ndabavuma. Uyu munsi ndamenyekana, uyu munsi ndabigitangaza. Ntacyo uzamenyekanamo n'imivumo yawe n'ubugome bwawe n'uburozi bwawe n'ubusinzi bwawe n'ubusambanyi bwawe n'ingeso mbi zose zikugize. Ntuzashobora ubuzima bw'abana b'Imana, kuko barinzwe mu bwiza bw'Imana n'ubutsinzi bw'Imana. Uri muntu ki wowe uhagurikira abana b'Imana kubasenya, kubangiza, kubakuraho, kubakuzaho? Uri umugome. Ntabwo Imana izakubabarira. Rekeraho kwangiza ubugingo, rekeraho kwangiza ubuzima, rekeraho kuba inzitizi y'ibyishimo by'abantu. Hari abantu babereyeho ngo kuba inzitizi y'ibyishimo by'abantu, agahora ashimishwa no kuba yavuga runaka negative gusa, kumuvuga nabi, kumusenya. Wasenya ndetse wavuga nabi ndetse Uw'Imana itavumye ninde wamuvuma? Uw'Imana yashyize kuri isi utabifitemo uburenganzira, Uw'Imana yahaye ubuzima, wamugira ute? Akira kubaho mu izina rya Yesu. Imigambi y'abavuma n'abapfumu n'abarozi n'abakonikoni ntizagushobora mu izina rya Yesu. Indogobe yanze kugenda, irakwamye, biranze pe. Niba hari uwari uhagurukiye agambiriye kujya kukwangiriza ubuzima cyangwa bw'umuryango, ntago imodoka izamugeza atarabona ikiyihagarika. Kandi bibuko nguko ndabitegetse mu izina rya Yesu. Imivumo n'imigambi y'abadayimoni n'abarozi n'abakonikoni nyiburijemo kubw'amaraso ya Yesu Kristo. Nuko iby'abapfu rero biribwa n'abapfumu. Ngo marayika w'Imana aba yinjiye mu ndogobe, indogobe iramubaza ati, kuva nabaye wabona gusuzugura? Undi ati hoya. Nigeze ngaragara imbere yawe na rimwe ko ntazagukorera cyangwa ngo unkoreshe ibyo ushaka bijyanye n'umurimo nshoboye? Undi ati hoya. None se uranziza iki? Ibintu byadukomeranye. Baravuga uko umutima wari wibereye muri kashi bari bumuhe mu gaciro ari bugire. Hari abantu bareba ibintu biri aha hafi bakanga kureba inyuma. Gukizwa biragoye nona, ariko ejo hazaza uzabona inyungu zikomeye, kuko hari izindi mbaraga uzaba wakiriye. Ngo marayika w'Imana aha amaso abona tayari yari yamaje kuba, nari nababwiye ngo yamaje kuba, arabavuze ngo ni igipfu, yamaje kuba igihwere, ye byarangiye. Ntago yari akiri Baramu w'umukozi w'Imana, ntago yari akiri Baramu w'umuhanuzi, yari yabaye Baramu w'umupfumu, kuko ntiyabashe no kubona marayika wagaruye iyo ndogobe. Ngo marayika humura amaso, ngo arabumubona ngo afite inkota, ava tugize amahirwe mba nkwishe, ukamenya ko ubwoko bw'Imana butajya buvumwa cyangwa ngo buvumike, kicyo nabuvuze aricyo kigomba gusohora. Mu mbaraga z'amaraso Yesu Kristo, Uwiteka ahagarika imigambi yose y'umwanzi, afatemira ibyararaga bikubita ku mabati yawe, yica imyuka yose yararaga gutigisa igufata ikwangiza, akureho inzozi z'umwijima, asenye imigambi yose ya Satani, yiheshe icyubahiro ku buzima bwawe, afungura amarembo y'umugisha, nawe ubyare, nawe uheke, nawe ukore mariage, nawe utunganirwe mu izina rya Yesu. Imivumo wavumwe, ibitongerano watongerewe, ibyo ari byo byose byari bikugose, byari bikubasamiye, bikuwe n'amaraso ya Yesu Kristo, wakira uburinzi, wakira imbaraga, wakire kubohoka mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Birashoboka ko uyu munsi waba waragiye mu bapfumu utabishaka. Birashoboka ko uyu munsi waba ugikoresha imiti ya gishenzi ya kinyarwanda yahawe n'abapfumu. Birashoboka ko ufite amarozi, inzaratsi, amahembe, ibitega, nyabingi n'ibindi bigirwamana byose abantu mwubakiyeho. Uyu munsi ndagira ngo nkumenyeshe ko niba habaho
gahunda ya leta bagasenya nyakatsi zikavaho, ari utwo tuzu mwubakiragamo abadayimoni. Ariko ni gute akantu nka kariya kaba mu byatsi kagutera ubwoba ngo kazakwica? No, hinduka uhindukire, usezerere imikorere y'umwijima, usezerere imbaraga z'imyuka mibi, Imana iragukiza. Ayo mahumane arakira, ibyo bisebe birakira, ayo maso arakira, uwo mutwe urakira, ibyo byakunanizaga byose biratsindwa, ibyo byakunigaga byose birakurwaho, ubwo bukene burakurwaho. Imana irashyiraho icyerekezo kandi iraguha umugisha, irakubohora. Reka kwirwa wiruka inyuma y'abapfumu ngo barakuzanira urubyaro, barakuzanira umugabo cyangwa se umugore, barakuzanira ubutunzi. Ibyo batihaye nawe ntibabiguha. Ndizerana n'Imana ko hari ubutabazi. Niba rero utarakira agakiza, utarakizwa, nyemera uzamuye amaboko yawe usubiremo aya magambo: Mwami Yesu, nkeneye imbabazi zawe. Ibyo nagiyemo byose byangwa n'Uwiteka, ndavuga ibyaha byari byo byose, bikurwe ku buzima bwanjye. Mbaye icyaremwe gishya mu izina rya Yesu, amen. Kandi nawe wari ukeneye imbaraga z'Imana, wari ukeneye guhindurirwa amateka, wari umaze igihe utumva ijwi ry'Imana, wari umaze igihe waracanganikiwe, waravangiwe, reka Data wa twese agukoreho. Mu mbaraga z'amasezerano, umutwaro n'ubutsinzi n'ubushobozi, iki kiganza nyirambuye kuri uyu mama, kuri uyu mupapa, kuri uyu mwana mutoya, kuri uyu musore, kuri iyi nkumi, kugira ngo akizwe nawe. Imivumo yose yavumwe n'abana b'abantu nitsindwe mu izina rya Yesu. Ibyo yatongerewe n'abana b'abantu bitsindwe mu izina rya Yesu. Ibyo yahohewe n'abana b'abantu bitsindwe mu izina rya Yesu. Yaba ibyo yavumwe na nyirasenge na se na mama we n'uwo ari we wese umurwanya, mbikuje amaraso ya Yesu Kristo, ndabyirukanye kubw'imbaraga za Yesu, ndabisenya kubw'imbaraga za Yesu Kristo. Yakira uburinzi n'imbaraga, yakira uburengezi n'ubutabazi mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo, amen. Mugire ibihe byiza, Uwiteka akomeze kubana namwe, kandi mukomeze kwiringira ko Uwiteka yabohoye izina ryanyu, ubugingo bwanyu n'ubuzima bwanyu. Muhabwe umugisha mu izina rya Yesu, amen. Shalom.